Mugi abandi bari mu rugamba ndetse rurimbanyije muri Kongo, abasirikare b'u Burundi barimo bashirira hafi y'umugi wa Kanyabayonga mu mashyamba ya za Kibumba ndetse rwose nara muri Ditwari ya Masisi. Abasirikare b'u Burundi bamaze kuba bahashirira M23 si gisirikare ushobora kwigabiza. Mugi rero abandi bari mu ntambara ndetse y'ubutita bitabiriye rwose ko isani isaha ubuzima bwa bushobora kuba bwasigara ku butaka bwa Kongo. Nyakuba Evariste Ndayishimiye arimo arihingira imirima y'ibishyimbo n'ibijumba, cyane ko n'ubundi avuga ko rwose ubutunzi afite mu gihugu cye icya mbere kiza ku butunzi bw'igihugu cy'u Burundi, ikintu bita ubuhinzi rwose kiza ku mwanya wa mbere, ari nacyo yashingiye avuga ko arusha amahanga amafaranga ndetse kabarusha ubukire, cyane ko yagiye hanze akagura ipuraya y'amadolari 50, bamara kumereza ipuraya y'amadolari 50 igahengana n'inote y'igihumbi ajya gura ipura anga mu gihugu cy'u Burundi. Bityo rero mu gihe abandi bari mu ntambara iteye ubwoba, abasirikare be bamaze gushyira mu gihugu cya Kongo, we ntacyo bimubwiye, arimo arihingira imirima y'ibirayi ndetse n'ibijumba ndetse n'ibishyimbo, atera ibishyimbo rwose ubona ko nari umugabo usa nkaho nta kintu na kimwe yitayeho, ugahita wibaza ese koko uyu ni perezida w'u Burundi? Uyu nta wundi ni Nyakubahwa Evariste Ndayishimiye wamaze kuba wakandika ibaruwa yerekeza ku Rwanda igira uti: banyakubahwa bantu dukunda, banyarwanda bavandimwe bacu, turabinginze muduhereze ikiganiro tuzaganire namwe ku bijyanye n'ibibazo biranga mu Burundi, ibibazo byugarije iki gihugu hafi kurimbuka, abaturage basaza ati turashaka kuwegura Nyakubahwa twaragukunze, ariko niba warahise mu buhinzi n'ubworozi ndetse no kuba umukarani wikorera amatafari, kenda bari by'ukora koko turabona ibyo ushyize imbere kurusha kwita ku mutekano w'iki gihugu, ubukungu buri hasi ariko nta kintu na kimwe witayeho, abaturage bacu ndetse n'abasirikare bacu bashiriye muri Kongo uri mu nyungu zawe, nyamara nta kibazo na kimwe cy'u Burundi ukikitaye imipaka warayifunze, abaturage bishwe n'inzara, ibyo rero turabirambiwe turakwinginze, gira icyo ukora uganire n'abaduteza ikibazo cyangwa se nabo wumva ko bashobora kugufasha ikibazo kigakemuka, ubundi rwose tureke u Burundi bwakongera bukaba igihugu cyiza kandi gifite amahoro n'umutekano, twereke ko twakongera gufata ku giceri cyane ko kuri ubu ngubu mu Burundi navuga ko ibibazo by'ubukungu byo bimaze kuba byajya hasi cyane ku buryo kigereranywa byakoze bimaze kwemeza ko u Burundi buri hasi 40% by'ubutunzi bw'iki gihugu, birumvikana kigeze aho umwanzi agishaka, ni igihugu cyiza ugereranyije n'abagituye, ariko nanone kuri ubu ni igihugu kibi bitewe n'abari kukiyobora, navuga ko rero ibyo byose bisa nk'ibigiye kuba byajyanze kuri uyu munsi. Evariste Ndayishimiye ibaruwa yoherereje u Rwanda yayisubijwe, yari yanditse agira uti: banyakubaha akazi, ndagize ngo rwose muduhereze impuhwe, mutwandikire mutubwira ko mwemeye ubufasha bwacu ndetse ko mwemeye kudufasha. Namakuru menshi yagiye akomeza kugenda aracicikana, ese ufite amatsiko y'ibyo Nyakubahwa Paul Kagame yamusubije? Nibaruwa ikakaye cyane, nibaruwa rwose iteye ubwuzu ndetse n'amabengeza. Mbere yuko tuvuga byinshi reka banze mwiyakira akantu gatoya, kugira ngo tuvuge kuri aba bantu bisaba ko rwose wabanze wanakanda subscribe niba uri mushyashya kuri iyi channel Inasho TV Show wahisemo neza kubana natwe, aka kanya rero kora subscribe ubundi nkwiyera amakuru, namakuru mu byukuri akomeje kugenda araba ikimenya bose, namakuru akomeje kugenda aratitiza imbuga nkoranyambaga mu binyamakuru byo mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda by'umwihariko mu Burundi ndetse no muri Kongo, nambara irimbanyije ibyo ngibyo niba ushaka kubyumva uri kandira subscribe. Ese Nyakubahwa Paul Kagame ndetse n'uyu mugenzi we Evariste Ndayishimiye bari gucana uwaka, ariko ububanyi bakaba bashaka kongera kuba ababanyi, ibihugu byawo zari ababanyi ndetse rwose bafitanye umubano udasanzwe mu baturage ndetse no mu bayobozi, byaje kugenda gute kugira ngo ibi byose bibe kugeza ubu ngubu? Ariko nanone bikaba bigezanga ubwo Evariste Ndayishimiye ari maraka kuba yaganira n'igihugu cy'u Rwanda. Kora subscribe rero niba uri mushyashya kuri iyi channel, nawe niba usanzwe udukurikira umunsi ku munsi ariko ukaba utarakanda subscribe aho ngaho akamenyetso k'umutuku anditse subscribe cyangwa se sabu, kugira ngo tujye turushaho kugira tubana n'agatanu ku kandi ukandi naho ngaho ukazugera, kugira ngo mujye tugisore inkuru rwose ugiye tuyibona mu ba mbere ndetse nawe ubashe kwakiyumvira update kandi ku gihe. Aya ni amakuru mu by'ukuri akomeje kugenda aratitiza ibinyamakuru byo mu Rwanda, ni amakuru avuga kuri Evariste Ndayishimiye, Felix Antoine Tshisekedi ndetse na Nyakubahwa Paul Kagame w'igihugu cy'u Rwanda, muyobozi dukunda kandi nare cyane, inare batinya kandi nawe ukwiye gutinya, muyobozi wacu kandi tuyoboye neza.
ibyo byose ndagira ngo nyemerere unize amatwi yawe ubundi nguramburire hamwe izipaje z'amakuru na makuru mu byukuri akomeje kugenda aracicikana kubangona nyambaga atitiza ibinyamakuru byo mu Rwanda ndetse no mu Burundi muri Kongo utasize kuko naho hari intambara y'ubutita nguko rero ibintu bimeze ibyo byose namaze kuba bikanda subscribe ndetse ukabamaze no kuniza amatwi ngaho ngo ayikaze uyumvire byinshi nje mugiye kubana ndumwe ngo cyabutsiko ikaze Evariste Ndayishimiye mu bibazo byugarije Burundi harimo ubukene ndetse no kuba na mutekano mu Burundi ibyo byose abaturage barimo barigararambya bagira uti twaragukunze nyakubahwa ariko nanone dushobora no kukwanga kubwo tudashaka amahoro make ya muri iki gihugu dushaka igihugu giteye imbere kandi gifite amafaranga tusigaye tukubona wifotoreza ku birayi yemwe ku matafari ni byiza koko rwose ushatse kutwereka urugero rwiza rwo gukora ariko nanone none ibyo si byo biduhangayikishije wafunze imipaka y'u Rwanda kugira ngo wirengagize ibibazo biri mu Burundi nkuko byakomeje kugenda ndetse binagarukwa n'abanyamakuru bajya batandukanye bavuga ko u Burundi ibibazo byari byugarije u Burundi ari byo byatumye afunga umupaka kugira ngo abaturage ndetse basarire kuri icyo kibazo cyonyine nyamara mu gihe bari gukurikirana ibyo bibazo by'ubushomeri mu Burundi ariko n'ubundi byanze koko baguraguje biranga ndetse bakora uko bashoboye ngo bareke ikibazo cy'u Burundi kijyanye shomeri cyavaho ariko nubundi birangira byanze kohereza abasirikare benshi cyane mu gihugu cya Kongo na kindi bari bagamije usibye kuba bazana amafaranga mu gihugu cya Kongo ubundi bakariba ko batera inkunga iki gihugu cya Kongo cyane ko ari diru yabaye hagati ya Felix Antoine Tshisekedi ndetse na Evariste Ndayishimiye yari diru rero ikomeye irimo n'amafaranga y'izabo birumvikana yari amadolari ya Amerika kurwana uru rugamba nubwo hafi y'umugi wa Kanyabayonga abasirikare b'u Burundi ndi basize ubuzima ari benshi cyane bamaze kuba bakitaba imana cyane ko inyeshyamba z'uyu mutwe mu 23 hari abantu takisuka ho hari abantu tamenyera bavuze ko agace kose kazongera gufatwa n'aba barwanyi na gahunda nimwe ihari yo kuba barekura aka gace cyane ko bafite gahunda yo kuba bafata iki gihugu kubera ko banze igihugu gifite amacakubiri ndetse no kutita ku baturage aho nahandi ni muri Kongo usanga bafite indimi 500 bashaka kubahuriza ku rurimi rumwe ndetse bagahurira ku bwoko bumwe bindi byo kuvuga ngo uyu nubu bwoko ndetse n'uyu nubu bwoko ibyo ngibyo barabirambiwe bashaka igihugu giteye ndetse gifite abantu bahuriye ku kintu kimwe ndetse bahurira no ku rurimi rumwe ku buryo ki umuntu naza kugucumbikisha utazabura iby'umuganiriza kandi muhuriye ku rurimi rumwe ngiki igihugu rero M23 ishaka kuba yashyira hara n'ubundi ku butaka bwa Kongo muri Kivu ya Majyepfo birumvikana bizaba ibihugu bibiri kubera ko ikinchasa bavuze ko bigoranye umujyi wa Goma numara gufatwa na kandi gace kazaba gasigaye kandi n'ubundi niko gace gasigaye cyane ko Kibumba yamaze kuba yafatwa n'abarwa nyuma umutwe mu 23 ubwo ari ku munsi wejo ahagera ku mugoroba nibwisasu yari muri racano wa kagati gisikire cya Kongo naba barwanyi b'uyu mutwe M23 yari sasu rikomeye cyane ndetse rwose byaje no kuviramo M23 gufata Kibumba ndetse nara muri ditwari ya Masisi mu gace ka Mahoko nabwo ubu ngubu kari gukontrolwa naba barwanyi b'umutwe M23 ni intambara rero yakomeje kugenda iravugwa ubwo inkuru yasohokaga mu Burundi hari kumanwa cyane bavuga ati abasirikare bawe bashiriye mu Burundi nyamara perezida Evariste Ndayishimiye ukabona ko nani kintu na kimwe yitayeho abaturage nabo bahita biyamira bagira uti ngaho rwose egura twabonye wahisemo kwibera umukarani ugende wikorera ibijumba ndetse ujye guhinga kuko twabonye ari byo ushoboye kurusha kuyobora barakaye cyane ndetse rwose biteguye kuba bamweguza isa n'isa biteze ko rwose uyu muperezida wabo bamweguza kuko ibyo ari gukora ngo bihabanye n'ibyo bamutegetse cyangwa se n'ibyo yatorewe ku butaka bwe intambara na kimwe arimo aritaho abasirikare bari kurwana muri Kongo bakaje guhagarika imitwe y'iterabwo biri mu Burundi murabizi ko mwese Burundi bwugarijwe n'ikibazo cy'ubukungu n'ubukungu bukeya buri mu Burundi ndetse no kuba barafunze imipaka bakitwaza ko u Rwanda ari rwo rutera inkunga imitwe iri mu Burundi nanone ari ukugira ngo birengagize iki kibazo cy'ubukungu kiri mu Burundi
abaturage bakimara kwigararambya nibwo uyu mugabo rwose se yigira inama yandika agapapuro rwose gake ndetse gatunganye agira uti bayobozi dukunda kandi cuti zacu miryango zacu turabinginze rwose turashaka ibiganiro hagati yanyu mudufashe rwose kuko birakenewe cyane Burundi aho bigeze n'ukwitabaza abaturanyi bitari ibyo ngibyo twakisanga twagiye hasi ni nayo mpamvu rero tubanje kubaturanyi ndetse duhuje ururimi duhuje imico ndetse twese turebye turi bakanyarwanda ni nayo mpamvu rero kudufasha ibyo ngibyo rwose byaba ari iby'agaciro cyane ibaruwa turagira ngo muzadusubize bayobozi dukunda yayanditse ku munsi w'ejo agana mu gitondo gusa kuri ubu ngo biri kuvuga ko ibaruwa yamaze kuba yasubizwa bamubwiye ko bashobora kuba baganira ariko nanone atari buzane imikibazo kimirwano iri mu Burundi kubera ku Rwanda rwasubije ko intambara iri mu Burundi kuri aba barwanyi ku Rwanda nta nyungu nimwe rwagirira muri izi ntambara ziri mu Burundi ikindi ko nta n'ikindi kintu cyatuma bafasha iyi mitwe iterabwoba iri mu Burundi nta nyungu nta n'ikintu na kimwe cyatuma u Rwanda rufasha uyu mutwe uri mu Burundi n'ubundi wakomeje kugenda wigira kasa mutwe uhungabanya umutekano w'u Burundi ndetse n'uw'abaturage byinshi byavuzwe ku ibaruwa yanditswe na nyakuba Paul Kagame agira uti birashoboka ko twakongera tukabana ariko nanone biragoye ko twakongera kubana twanze amagambo mwavuze ku Rwanda ati mwanze igihugu kibajyajya twebwe rero twamaze kuba twakishyiramo ko twubwacu atwe tuzirindira umutekano ari nabyo dushishikariza buri umwe wese ibyo rero mugiye wumva ko nituza mu gihugu cyawe cyangwa se niba waremeye ibiganiro by'umwereko ku bijyanye n'imipaka umupaka ukongera ugafungura ndetse abaturage bagakora ikibazo cy'imirwano n'ikizagaruke mu bibazo byose tuzabazanya kubera ko ibiganiro tuzaba tugiyemo n'ibijyanye n'ubukungu kuba rero imipaka ifunzwe hari ku butaka bw'u Burundi ndetse n'u Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane ibyo nibyakuraho ko n'ubundi abasirikare be bakiri mu gihugu cya Congo barimo barwanya inyeshyamba z'umutwe M23 ni byinshi byavuzwe gusa n'ubundi icyo nakubwira ni kimwe bisangaho u Rwanda n'u Burundi bashobora kuba bakongera bakihuza kubera ko n'ubundi Burundi niruramuka badakoze iki kintu bazisanga ibintu byose biri mu Burundi byasubiye hasi ndetse na n'ikintu na kimwe bakikishoboza ngibyo rero ibiri kuvugwa mu Burundi nuko bashobora kuba baganira mu gihe kitarambiranye cyane ko n'ubundi na mbere ya hose ikinyamakuru Rwanda Tribune cyari cyaranditse ko n'ubundi ibaruwa yari yaroherejwe mbere ariko nanone amakuru akaba yagiye hanze ku munsi w'ejo bavuga ko ibaruwa yagiye ku munsi w'ejo nanone akaba azindukiye indi nguru ku binyamakuru bigiye bitandukanye ko basubije Evariste Ndayishimiye ko kuba bahura byemejwe ariko nanone ibibazo by'intambara ziri mu Burundi zikaba zigiye ku ruhande ni byinshi byakomeje kugenda biravugwa hara muri Congo nibikuyo ko Félix Antoine Tshisekedi arimo yaka abasirikare benshi cyane ngo bongere berekeze mu gihugu cy'u Burundi bajye kurwana intambara na M23 kuko abo yari afite basanga bamaze gushirira ku rugamba gusa ibyo ngibyo sinzi niba Evariste Ndayishimiye ari bubyemere ngo kubera ko abaturage be bashobora kumujya ari mubisi barakaye cyane yemwe bafite ishaza baravuga ati ibyo twakora byose ntabwo twangira kwemera ko abasirikare bacu berekeza mu gihugu cya Congo nyamara natwe iwacu na maro dufite abo basirikare berekeza mu gihugu cya Congo bakaje bakarwana intambara yacu nta nyungu rero dufite mu kuba abasirikare bacu bari gushira ku butaka bwa Congo nibaze barwani wacu ndetse twite ku gihugu cyacu cyatubyaye ndetse dukunda ndetse bagabanye ubwicanyi ku baturage bari muri Congo cyane ko byavuzwe ko abasirikare ba FDLR ndetse na FARDC abasirikare ba Wazalendo iyo bigeze ahantu hari abaturage bikanga bikaba ngombwa ko abasanga abarwanyi bagiye kurwana nabo nabari ko bica abaturage basanze kugira ngo bashinze M23 kariyo yishe abo baturage nyamara mu byo M23 ivuga ko irwanirira ivuga ko umuturage aza kwisonga kandi akaza ku mwanya wa mbere ndetse ko nibaramuka banemeye guhereza umutekano abaturage bari kuri ubutaka ko M23 itazongera kubaho ukundi ndetse ko bazaba igihugu kimwe ndetse bahuriye ku rurimi rumwe makuru yo ni menshi ari kuvugwa muri Congo M23 hafi y'umujyi wa Goma ni hafi kuwufata kuko rwose barakaye cyane banze agasuzuguro ka Félix Antoine Tshisekedi ndetse n'uyu mugenzi we Evariste Ndayishimiye usangaho ari rwose arimo kwinginga u Rwanda ngo bongere bahuze ubundi baganire ku kibazo cy'u Burundi cyugarije u Burundi ni byinshi byakomeje kugenda biravugwa intambara iracyakomeje ubutita rwose navuga
ko intambara izandikwa mu mateka iri kubera muri Kongo. Reka ngubwire ngo wakoze cyane kubana nanjye, subscribe igitekerezo cyawe ndaza kuba nyisoma gatano gukandi kugira ngo tujye turushaho kubana, ukandaho ngo ukazugira ndetse naho ngandetse subscribe cyangwa se sabu kukamenyetse kumutuko ni buri mushyashya nibusanzwe nawe dukurikira ikore kano kanya kugira ngo turushaho kubana ndetse mu nguru ndetse n'ibindi byegeranyo biribuze kuba bikurikira mu kanya gatoya. Ngubwirango ibihe byiza. Ciao ciao.